Ni umusitari nari muzi, ni umukomisiyoneri Nyamirambo, niyo nsanzwe muzi, niyo nsanzwe muzi. Cameraman, biriya bintu. Toka satani. Inzoka zamwuzuyeho, mana yanjye. Zamuzi, ariko nindahamagara muganga araguma kuriya papa cyane. Mbese nuko umva se. nindahamagara muganga njyewe Ibi cyane ni nuko ibiki? nabonye imodoka yanjye. Abaturage bahuriye do. Bahuriye, ariko ni akazi. Toka satani. Abaturage bamwirukanseho. Dore abaturage bamwirukanseho. Ibi ni ibiki mwakabyara? Abapfumu none nakwegerana nabo. Oya. Aho. Ego. Ubibonye gute? Ewe, umuntu inzoka yamwizinzeho, ntabwo twari tuzi yuko biriya bintu bihabaga. Twabibonaga ariko Bihabaga? Bibagaho. Twabibonaga tukagira ngo ni ukubeshya, ariko turabyiboneye. Ukuva uriya muntu abonye inuzi imodoka ye, inzoka nyinshi zari zamwizinzeho utareba rwose Mwagize ubwoba muriruka. Iyi ngo pe, twagize ubwoba turiruka tubonye ukuntu byari bimeze, kuko byari bikaze. Ubwo rero abibaga nabo barabibonye, menza batazongera kwiba. Wabibonye? Ego. Oya. Twagiye kubona tubona ibintu biraje biza gutya, mona na mama tubona biza gutya. Biraza rwose, twabibonye, biraza rwose. Twagiye. Oya, gute? Twabibonye tubona biraje. Twibaga ibitoki, indagara, ubwo ni uko bimeze, dogiteri. Umunyamakuru, biriya bintu ntabwo bibagaho. Turazishaka. Nimero ze murazisanga kuri Sawa Sawa Show. Dogita, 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 turamuha nimero y'uyu muganga kuko akoze akazi karenze, ibisambo bigiye gucika. Yes, reka nizere ko umeze neza, dukurikirana umunsi ku munsi, wakoze subscribe mu gushimira cyane, nawe utarakora undi mwanya kugira ngo uyikore icyo ubashe gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Ni bucece mu gace umwami byashuwe nyuma nkokora mu bice biba bigiye bitandukanye. Ndabemera cyane aho muba muri mudukurikirana umunsi ku wundi. Muri kubona abantu urujya n'uruza, abari kugenda mu bice bigiye bitandukanye, abatwaye ibintu bigiye bitandukanye, abantu bari kwambukiranya umuhanda, batwaye imitumba, ndetse muri kubabona n'abatwaye ibisheke ku magare n'abatwaye ibiti, muri kubabona. Si ibyo nirwo mbabwira, muri kubona ukuntu bari kwambukiranya imihanda bagenda bari mu mirimo igiye itandukanye. Ariko nanone reka mfate uyu mwanya mbabwire ngo akazi keza mu kazi kose murimo, basabiye guhirwa, muhaye muronke. Gahunda yanjye rero murayizi, ni yayindi mba ngenda mvumbura cyangwa mbashakira inkuru ziba zigiye zitandukanye. Muri kubona movement cyangwa mouvement turi gukora, turi mu muhanda turimo tugenda. Cameraman ari buze kumfasha akamere umuhanda turimo. Ni urugendo rutoroshye cyangwa ni urugendo rurerure, mba ndimo ngenda bashakira inkuru ziba zigiye zitandukanye. Namagaye n'umuntu ari kumbwira ko ari inkuru agiye kudusangiza, inkuru idasanzwe. Rero nanjye murabizi sinjya ncika intege kandi sinjya mpama ahantu hamwe. Abantu bajya bambwira ngo ndajarajara cyangwa ngira ubwoba ngo bazanyicira mu bintu mba ndimo cyangwa bazajya bankubita, ariko nyine ngomba gukubitwa nkabona umugati neza nabigenza nte? Nyine nabashakiye izo nkuru ngo nzibasangize se, nzibasangize cyangwa muzibone. Muri kubona aba bantu batwaye ibintu ku magare bavunitse, babize ibyuya mu ngendo. Muri kubona ni uko bavunitse cyane kubera akazi kabo bagakunze. Nanjye rero akazi kanjye ndagakunda, nta kundi nabigenza, ngomba gukora uko bikwiye kandi nkabaha inkuru zikwiriye kandi zigezweho. Iyi video ni ubwa mbere uribone mu maso yawe, nk'uko uri kubireba, imodoka yeze mu muhanda. Cameraman, iyi modoka se? Okay, twagiye. Ndi kumwe n'umushoferi nawe wihangana nyine uba udutwaye, utajya unanirwa. Imisozi yose turayigendamo, ntago nawe ajya ananirwa mu kazi ke aba ari gukosa, ariko nta kundi twabigenza, adushake cyangwa dukore tukiri bazima cyangwa tugifite imbaraga zo gukora. Rero iyo nkuru narindi, hari abantu bajya bambwira ngo mvuga amagambo menshi cyangwa mbaza ibibazo byinshi, ariko nta kundi none sinabajije ngo kugira ngo musobanukirwe mwabigenza gute. Hari umuntu wampamagaye arambwira ati: "Kiroso, hari ibitangaza bigiye kuba aha ngaha." Fata abantu bashinzwe umutekano, ariko turabemera cyane kubera baba baducungiye umutekano mu bice biba bigiye bitandukanye. Ubwo rero ni uko muba muri kubona aho tuba tugenda duca mu bice bitandukanye, ni uko nyine mu mihanda cyangwa mu misozi muri kubona inzira tugenda ducamo. Hano imvura yarayaguye we, imvura yarayaguye muri ibi bice turimo, yarayaguye. Se ahantu hose aho muri hose mu bice bitandukanye imvura yahagezera, baza kutubwira muri comment ukuntu biba bihagaze. Rero dore urusengero, sha urusengero hakoreka no kujya mu bitandeba. Aha, reka twikomereze urugendo rwacu. Rero murabona tuvuye muri kaburimbo, dusohotse mu byaro, twabanje kuyoba, ariko rero ntabwo twacika intege mu byo turi gukora byose. Ntabwo twacika intege mu byo turi gukora byose, twayoba twagira gute, nuko urugendo ruba rumeze nyine, ntabwo twacika intege, tugomba kugenda ariko tukabagereraho tugiye, tukabasangiza inkuru tugiye gukora. Ubwo nuko biba byihagaze. Igiturage twinjiyemo muri kukibona, ubu ngubu bari mu bihe by'ubuhinzi. Rero abantu baba mu mujyi wa Kigali ntabwo bajya bamenya ngo se ngo tugeze mu gihe mu ki, tugeze mu zuba, ibyo ntabwo babyita ko abantu bari guhinga. Hano muri kubareba mu byaro tugezemo, murabona ko bari guhinga, sinzi ibyo bari gutera, yenda wasanga ari ibishyimbo cyangwa ari amasaka. Profe, wowe uko ubibona, kuri kubibona, urabona muri iki gihe ni igihe cyo guhinga, ni igihe cyo guhinga, ni igihe cy'ite? Turi mu gihe cyo guhinga, barimo baratera imyaka. Abaturage bagiye batandukanye, abasaza, abakecuru, bose bitabiriye guhinga, turimo turababona. Abakecuru, urabona ko abakecuru yambaye ibintu. Bino bihe binkumbuza mu cyaro, wowe n'ibi bihagukumbuza aho uba mu ngendo zitandukanye? Nanjye birahankumbuza rwose, ahubwo ndabona ndahinjiye ubu ngubu, tugomba kumenya uko bigiye bihagarara. Ni inzira tuba twagiye ducamo zigiye zitandukanye. Iriya mbwa, dore imbwa y'umweru, kamamana kandi buriya ntiyayifashe, ariko nawe ntajya arangara, ndabizi, ndamwizera. Ukuntu biba bimeze n'ukuntu biba biteye. Abana mumeze mute? Mumeze neza? Ako ni agaki kano? Aka ngwino mubwire, ako ni agaki? Agaki akandi. N'abana bo mu cyaro nuko baba bimereye nyine, tugenda tubaganiriza, nuko nyine biba bimeze. Iyo twahageze mu cyaro tuba dufite n'amatsiko yo kumenya se mu cyaro abantu bari mu bice bitandukanye, bari muri Amerika, cyangwa bari mu hanze y'u Rwanda, abifuza no kumenya cyangwa banakumbuye. Mama, kansoza uyu mumama. Mama, muri aho wakugira hano nkakubaza ra, gira hino nkubaza. Nibaze uyu mumama, buriya babimenyereye. None se ndabaza nyine, mujye munyihanganira. Yagiye mama, batinya kamera kubi, yagiye. Ubwo nuko dore murabona ukuntu biba bimeze muri mu cyaro tuba twagiye ducamo, bari gutera. Mukecuru, muri aho ni amahoro? Muri gutera ibishyimbo? Muri guhungika ibigori? Yego, mugire amahoro. Muri kubibona nyine, nanjye ntabwo ngomba guca ku bantu hano heza urutoki, heza ibiki. Shofe, kasuhuze no mu mama karo ni agacyamurura. Mama, muraho, mumeze neza? Aho kantu bakita ngo kihagarana isuhuze mu mama. Muraho, dusuhuze, ariko aho kantu bakita ngo iki? Bakita nyirabunyagu cyangwa agatezi. Nyirabunyagu. Agatezi. Nako mukoresha iki? Ugateza ibishyimbo cyangwa se kukabagarisha nk'imyaka. Karanabagara, kanatera. Tuba tugira ngo tumenye ibyo ari byo. Nk'abantu tuba mu mujyi cyangwa mu mujyi basobanukirwe. None se ubu ngubu mwarasaruye ko ndeba hari ibisigati? Hano bahasaruye amasaka. Basaruye amasaka. Ubu mu gihe cyo gutera ibishyimbo. Ya, turi gutera ibigori. Hari iki gihe bakita ngo iki? Muri iki gihe bahita ngo iki? Icyo guhinga se ntago Ibyo bavuga ngo mu ki, ngo mu itumba, ngo bimeze bite? Bahita ngo iki? Ntabwo ibyo byo ndi kubyibuka. Urakoze cyane, reka dukomeze, turimo turagenda twiganiriza abantu. Reka njye mbatembeza no mu cyaro mbereke ukuntu biba bimeze. Mwa bantu mwe rwose muba muri mu mujyi, ndetse hari n'abavukiye mu mujyi ariko baba batazi n'ibyo ari byo. Njye mbasura iki, mbereke ukuntu biba bimeze. Muri kubona hano iki cyaro twibereyemo. Muri aho mumeze neza? Nuko nyine mu byaro haba hibereye. Utwana twikinira, ariko hari abantu mwigeze kuba mumeze gutya nk'aba bana mutambara inkweto. Shofe, wowe urabibona gute? Bwana hano ni mu Abana. giturage. Bite, umeze umva se ngo iki? Witwa nde? Purese pure, ko nta nkweto wambaye, ko nta nkweto wambaye? Oya se, mu rugo ni kwande? Mu rugo ni hehe? Bahita nguki? Kwande? Kwa Pasika. Ndaza tuvugane mu kanya sha. Yego yego, ndaza tuvugane. Turasubira mu kanya. Tandukanye. Bimeze neza se? Uvuye se? Gake gake, mvuye mu mirimo zo kureba, mvuye mu gutera ibigori. Gutera ibigori mu kabande. Turimo turatembera muri iyi mihanda rero y'ahangaha. Muri imihanda y'ahangaha. Hari umuntu tugiye gushaka. Abanyuze umuziki udatuma batugiye. Turi gutembera muri imihanda y'ahangaha, hano bahita ngo iki? Aha bahita mu kwa Rwabigwe. Mu kwa Rwabigwe. Ku ka Rwabigwe. Mu kwa Rwabigwe. Umudugudu wa Rwabigwe. Bamaze imyaka ingahe? Njyewe ntabwo ariho ntuye. Ubundi ntuye mu murenge wa Nkotsi mu kagari ka Ruyumba. Mbonye uri gucunga ingorofani. Ubundi mvuye ku kiraka. Mvuye guca gato. Umunsi ukorera amafaranga angahe? Ku munsi nkoreraga amafaranga 1500. Icyatanu. Icyatanu agutunga n'umuryango wawe. Ubwo ni ukubaho guco nyine. Nuko bibaye. Nuko bibaye umuntu akarya rimwe mu munsi akarya atabibonye guco. Turimo turatembera muri iyi mihanda, hari umuntu bandangiye ngo wibye imodoka, ariko nje banyobora nyine n'umuntu uri kunyobora. Hano akantu nakumvise. Oya ntonje nakumvishe. Kuko naje no mu gitondo nje ku kazi. Ese nk'iyo wumvise umuntu bavuga ngo yibye imodoka, wowe byumva gute? Turimo turiganira. Numva bidashoboka jewe. None se imodoka iragenda mu muhanda utaranyuza mu bwihisho, utaraterura ngo uje guhisha. Iyo modoka kuyibanje numvaga sinzi uko byaba bigenze. Keretse wenda bayikuye nko muri gare hari bakayijana guco, nangwa bakayoberanya mu zindi. Naho imodoka nk'ingiye kuyiba ukayijana mu rugo, ibyo bintu mbonaga ari ibintu birenze. Umva turimo turaganira. Ba bantu tubona basaze mu muhanda, umva se ba bantu tubona basaze mu muhanda birukanka. Babambitse ubusa, babaroze. Cyangwa abantu basaze. Abaga yabaroze ni ukubaroga nyine. Ariko abapfumu baragwa abantu. Kuroga horaroga. Wemera ko abapfumu baroga? Cyane. Agasara mu muhanda akirukanka. Akikuramo n'imyenda. Akikura. Urabyemera? Yego. Noneho hari uwo twaciyeho hariya bari bafungiye mu muhanda nyine, yagendaga yirukanka yasaze, bafungiye mu muhanda. Baramuroze. Urabatinya? None abapfumu none akugerana nabo. Oya. Ubwo nanjye magiye kuba nkabo. Ubundi mu buzima busanzwe mu iki? Turimo turaganira. Njyewe inywa akayoga. Akayoga agacupa. Agacupa. Ubuse ufite icyaga? Yes. Oh, ubuse nukumva mvuye hose. Aho kuva niriwe nshari uko nkenyeye nabaye. Kagura ngahe hano? Agacupa. Agacupa kagura 500 kamwe. Tubiri twakuba Mariya se? Tubiri natunywa da. Akira. Urakoze. Oya, muri iki giturage bimeze bite, bagufata gute? Urabona ko bigaragara kuri umuzungu, ariko bagufata gute? Genda njya mu mganizo gute? Nyine bamfata ko ntasa nabo, ubwo birumvikana muri societe. Imbogamizi uhura nazo ni zihe? Nizo kubona banyuze nko kubana nk'aba, ugasanga bari kumfata nk'udafite uruhu rwabo. Nangwa n'abantu bakuru. Yego. No kuva abana bameze gute? Barirabura, ni abana batatu mfite. Barirabura. Ni ukuvuga ngo iyo ugenda gutya ugenda ufite ipfunwe ryo kuba cyane cyane. Byitinyaga kabisa. Abana bawe bo? Oya bo nta kibazo. Umudamu wawe se meze ate? Nawe arirabura. Arirabura. Ariko gikomera kikaba nyine. N'ubundi ndakomera, none se kumaze Imana ijye guteje ubuzima, ugomba kubyakira ufata Imana ineje ubuzima. Kumaze kugiza imyaka 20 na 65 si. Oya. Urumva ntashaje. Ese reka nkubwire, iyo wicaye gutya uba wumva ufite iyihe mpano? Turaganire turahuye, azakurikirana impano. Impano mfite ya mbere ni uko niyakiye. Iyo niyo nziza, niyo nahisemo. Yego. Kwiyakira, sinitinye, mbese nubwo umuntu ansuzugura ariko ndi sinisuzugure. Iyo wicaye wawe cyangwa iyo abantu bagusuzuguye cyo gutekereza ibintu bagiye guhura nabyo, ni iki kigutera confidence ukavuga ati Ewa, ndumva nta kibazo mfite. Ni uko kuva abatangiye kuja bansuzugura, bamwe na bamwe batakiriho, nkumva nje nkiriho, Ukabishimira Imana. nkabigira morale none. Akira rata. Ubutumwa waha abantu badukurikiye yenda bajya bahura n'ibibazo nk'ibyawe ni ubuhe? Ubutumwa ni uko icya mbere ni ukwiyakira, icya kabiri ukanyurwa n'uko uri, icya gatatu ugakora kugira ngo iminsi yisunike. Nibwo buzima. Nibwo buzima. Urakoze cyane rata, reka dusubire ubutaha. Yego. Kandi ukomeze ukomere, kandi ukomeze ukore neza. Cyane rwose. Wumve ko nta kibazo. We ntacyo. Waremwe n'Imana. Yego. Akantu ndashaka akandi kantu nk'akaririmbo cyangwa nk'ijambo rindi wagira cyangwa ubutumwa watanga bundi. Nyine hari akaririmbo ndakunda kuvuga ngo iyo twicaranye n'abandi turishima, tukaririmba, Twagiye. hanyuma tukabyina. Twagiye. Ubwo rero ako karirimbo ndakaririmba. Karirimbe twumve. Iyo twicaranye we, iyo twicaranye n'abandi, twunguka ibyubaka u Rwanda, twishima, tukaririmba, hanyuma tukabyina, kanguka. Urakoze cyane, reka dusubire ubutaha. Arya amazina yawe ni aya? Nitwa Munyakarabwe Felicien. Felicien, urakoze cyane, reka dukomezanye ubutaha, duhuze ubutaha. Genda ugasome. Sawa. Yes, nk'uko bisanzwe murabizi, gahunda yanjye ni yayindi. Nageze kuri ya nkuru, urugendo twakoze ni rurerure mwarubonye. Nuko umuntu ugiye kudusangiza inkuru n'uyu nguyu, patron cyangwa chef, we umeze neza? Ntago meze neza cyane kubera imodoka yanjye nibwe, ariko nahamagaye umuganga ambwira yuko yayimbonera bitewe n'ibyo nari nabonye kuri YouTube. Mbona nimero ye, ndamuhamagara, ambwira yuko yayimbonera. Rero uyu munsi nibwo yampamagaye, arambwira imodoka yabonetse ahantu mu cyaro, arandangira, ntega moto ndaza gake gake. Nibwo nawe naguhamagaye bitewe n'uko nzi ko uri umunyamakuru, kugira ngo koko uzi unabyemeza abantu koko ko ari byo, ko naje mfite ubwoba, ariko kubera ndi kumwe n'umunyamakuru naje numva nta bwoba mfite. Niyo mpamvu rero naje. Reka tubwire abantu badukurikiye, tugeze ku isaha y'isaa 8:37 za nimugoroba. Hari abantu bashukamirije, abantu bashungereye aha ngaha, ko muri tugiye kubereka kuri kamera zacu imodoka ihagaze ya décapot idasakaye. Décapot, tubasobanurire ko ni imodoka iba idasakaye. Iriya décapot ni iyawe? Ni iyanjye. Ubundi mbi Nyamirambo niho nkorera, nayikodeshaga mu makwe, abantu bafite amakwe bampamagaraga nkabatwara. Rero uriya wayibye, nubwo ntaramubona neza, ndabona asa nk'umuzi, yari umukomisiyoneri, nari muzi, nari nsanzwe muzi, nzi ko ari umukomisiyoneri. Rero hari Urimo hariya? Yari urimo hariya. Ese ko ndeba ntari kwinyeganyeza, arimo hariya muri iriya modoka? Iriya modoka tuzi ko ari iy'abantu, wa mugani nk'uko bavuze ngo batwara ubukwe. Aha ngaha turi mu cyaro cya Danje, uturutse Kigali, wabwiwe n'iki kuri aha ngaha? Ni ukuvuga ngo nahamagaye umuganga, namubonye kuri YouTube nyine avuga ko agaruza ibyibwe, mpita muhamagara ko nari maze nk'iminsi 3 narayibuze. Namuhamagaye ejo, arambwira ati uyu munsi mu gitondo ndaguhamagara nkubwira yuko imodoka yawe yabonetse, nkugaragarize n'umujura. Rero musaba ko yamumanira ku buryo nzasanga agihari akamunyereka. Niyo mpamvu nje nihuta, niyo mpamvu nawe naguhamagaye nk'umunyamakuru ngo uze urebe. Urabona ngo iriya sindanayigeraho, ndaje nyirebe neza. Reka sindanamubona neza. Okay, reka tugendane kugira ngo twe gutinda mu bintu twagiye. Reka tugendane n'abakunzi badukurikiye ba Sawa Sawa ndetse n'abari mu bice bigiye bitandukanye. Imodoka ngiyi, abaturage bayishukamirije, bayiriho. Okay, nkuko muri kubireba, dore iriya niyo yawe? Iyi ngiyi niyo yanjye, nayibonye. Nese uriya muntu kureba inzoka zamwe zigiye, turabigenza gute mwawe? Uriya muntu rero nahamagaye muganga, mubwira ko ari bumumanire, ngasanga Twegere hano. ngasanga afite ikimenyetso. We data we! N'uyu nguyu namubonye. Do. N'uyu nguyu namubonye. None se we, ibi bintu ko niba inzoka zimuri hose? Nje nabwiye muganga ko ari bumurekereho inzoka, kuko naramuhamagaye ansobanura ko ari bumushyireho inzoka zikamuzana, zikamugumaho ku buryo atabasha gucika. Ni umusitari, nari muzi, ni umukomisiyoneri Nyamirambo, niyo nsanzwe muzi. Niyo nsanzwe muzi. Biriya bintu. Toka satani. Inzoka zamwuzuyeho, mana yanjye. Zamwuzuye, ariko nindahamagara muganga araguma kuriya paka. Cyane Mbese nuko umva se. nindahamagara muganga. Njyewe Ibi cyane ni nuko ibiki? nabonye imodoka yanjye. Abaturage bahuriye do. Bahuriye, ariko ni akazi. Toka satani. Naye ndirukira. Cameraman. Dore inzoka. Oya, wowe wigira. Ikibazo ni muganga wabimukoze, ni muganga wabimukoze ugira ikibazo. Muganga ntaramuhamagara ngo abikore, nta kintu ari bumufashe. Dore inzoka zamwuzuyeho. Icya mbere njye nuko mbonye imodoka yanjye. Umva, hamagara muganga, njye sinshaka ibintu bitinda. Ntacyo, reka mpamagare muganga. Nturi buzimukureho wenyine, nta wundi muntu wazimukuraho. Mwana yanjye we, niwe wazimukuraho? Wenyine, kuko njye namuhamagaye. Ntabwo ari ubugome, kuko iyi modoka yari imbabaje, nari maze iminsi 4 narayibuze. Nshaka kubaza abaturage aha ngaha. Abantu bamwe muganga. Kamamagare babaze muganga, nyuma. niwe uri buzimukure wenyine. Babaze nyuma. Allo? Niwe. Muga, umva, wakoze cyane. Wa mujura namubonye, sinzi ikintu uri bumukorere, niba uri buzi ukamwitwara, niba uri bumukure inzoka, ntabwo mbizi. Icya mbere ni uko mbonye imodoka yanjye gusa, wakoze. Mwe mubaza akabazo k'amatsiko. Muga, muri aho nese muga, uyu muntu ko wamuhemukiye, umuntu yahezweho n'inzoka? Imodoka nziza imeze gutya, inzoka zamufungiye mu modoka. Yego. Agire gute? Wagire gute? Amuca amacandwe mu maso. Izo nzoka ze zireta zihava. Uyu mugabo aravuze uramuca amacandwe mu maso rimwe. Muga, ndakumva. Amacandwe mu maso. Aramuca amacandwe mu maso ahita aba muzima. Tugende. Ugiye kumuca amacandwe mu maso. Kamera ba tugendane kugira ngo dore amacandwe mu maso ngo barayamucira. Kamera ba igira hino. Arayamucira. Ye yamaye. Mbese ko yituye hasi turashize. Ahise ava mu modoka yitura hasi. Mbese abantu bari inzoka zi. Mana yanjye. Abantu baramundaganiza. Inzoka mana yanjye. Ibi ni ibiki? Muga. Ikibazo cyane cy'amatsiko kugira ngo mve mu ntuza muri Kigali. Ndabona ibintu bikaza, abaturage bamwatatse bari kumukubita. Barimo baramuhondagura. Ikibazo cyane cy'amatsiko, njyewe ari nko muntu uri hanze wahuye n'ibibazo bigiye bitandukanye, mubafasha gute kugira ngo dusoze iki kiganiro cyacu? Ngo ngwiki? Umbwiye? Umbwiye gute? Muga mbwira, umbwiye gute? Yenda kumva. Yego yego. Ahubwo ziza zimuvaho zijya mu modoka, none abaturage baramwatatse. Ibi bintu biragenda bite? Zigaruka. Arirukansa, arazirukanka abaturage. Yamaye. Abaturage bamwirukanseho. Abaturage bamwirukanseho. Bamwirukanseho. Ibi ni ibiki mwakabyara? Muga, ikindi cy'amatsiko kimwe usubiza mu ncamake, abari hanze y'igihugu bafasha gute? Okay, nta kibazo, na wa mushoferi turi kumwe, imodoka arayibonye. Ariko reka ndashaka kuvugisha abaturage. Ndashaka kuvugisha abaturage, ariko nanone indwara zigiye zitandukanye, cyangwa uvura izihe ndwara cyangwa zose urazivura, bimeze bite? Dusobanurire. Ni ukuvuga ngo njyewe umuntu yafunze cyangwa umuntu wawe agiye agakora utunguranye, urampamagara akakugaragariza uwabikoze. Cyangwa umuntu yaba yakwibye bakakugaragariza uwakwibye, abantu bakabyara umuntu wahetse imodoka byose, urampamagara nkagufasha. Ikibazo cyose waba ufite uguhamamagara, kugira inama nkakubwira uko ukora cyangwa se kukugaragariza uwaguhemukiye. Bino bintu ukora udahari ntabwo ari ibigiri, ntaho bihuriye n'amagini cyangwa amadayimoni. Umutereje inzoka ntahari ngo kandi ngo ziragaruka iwawe. Imbaraga z'umuganga mu kuba inzoka zamufitiye kutagira usanga mu rugo kubera ko akazi karangiye. Turashize. Okay, nta kundi, nimero zawe turazishyira kuri kiganiro, ubwo abagukeneye bazaguhamagara ubafashe. Ibindi reka mbaze mvugane n'abaturage ho gatoya. Hano iwacu mu Cyangwa rwose turagufasha, nta kibazo. Sawa, urakoze ku mwanya wawe duhaye. Hanyuma.